President intsinzwi y'ibitego bine kuri bibiri imbere ya Mukura Victory Sport ni umukino mwari mufite ariko mugenda mutakaza uko wazamukaga reaction yanyu mbere na mbere kuri uyu mukino cyambere navuga yuko imache nago nabona nicyo nyivugaho cyane kuko biragwe n'umuntu wayireba kuva ku imache ari imache dutakaje abone umunyezamu ukora ibintu bya kigurya udashobora gutekereza ibintu nka biriya he ni ibintu babiteye ukabona abantu bazemara bona match bakajya kurampura saba bakavana match bakayire kuri ubibona ariko icyo nzi cyo ntekereza yuko igihe kigeze kugira ngo dukore reaction tubo yuko byanze bikunze ibi ngibi hari ugomba kubizira ibyo birahagije